Mwaduhaye intwari Inkotanyi. Mwarakoze, mwarakoze, mwarakoze Inkotanyi, kubwo gukunda igihugu. Urubyiruko. Abanyarwanda. Turashima umutoza w'ikirenga wagaruye itorero mu Rwanda. Turashima Digital Ambassadors kuba mwatuzirikanye umurenge wa Kinoni, abaturage bagahabwa mituweli. Abaturage 100 ntabwo ari bakeya, ni iby'agaciro, turashima cyane. Iyo tuvuze tuti muri intore mu ikoranabuhanga, intore ni nkore neza bandebereho, sibyo se? Bimwe mu bintu twigira mu itorero indangagaciro, uko uzizi mu mutwe wawe cyangwa se uko imwe ku yindi zikurikirana mu mutwe wawe wumva zipanze, nicyo cyizere dufite cy'uko aho ugiye gusubira mu kagari utuyemo, umusemburo ninde? Ni njyewe, ni wowe, siko bimeze? Ubutumwa bwaba ari ubuva kuri Minisiteri y'ikoranabuhanga muri RISA, ikintu babitezeho nicyo bababwiye umunsi mwajyaga mu kazi, nicyo n'ubu bakibabwira, ni ukugira ngo mwubahirize inshingano zanyu, muzikore neza, mwirinde kandi mwange umugayo, siko bimeze? Biciye mu ikoranabuhanga dufite abaturage hariya batazi uburyo bwo kwisabira serivisi, cyane cyane twebwe muri RISA tuyita gahunda ya byikorere, aho umuturage ugomba kumwigisha kuva hasi ukamugeza ku rwego rwo hejuru, ukamwigisha ikoranabuhanga, akamenya kwisabira serivisi zijyanye n'ikoranabuhanga, ku buryo we yicara mu rugo amaze kwisoreza uturimo twiwe, akaba yakwifata akishyurira nk'abana mituweli akoresheje telefone yiwe. Icyo twiyemeje, umuhigo twahize nk'intore mu ikoranabuhanga, ni uko tugiye kurwana intambara, nayita intambara y'umunwa ariko none ari intambara y'ikoranabuhanga. Ntabwo tuzabarebera basebya igihugu cyacu kuri izo mbuga kandi tuzirirwaho, tuzabasubiza tubabwira amateka y'ukuri yaranze igihugu cyacu, kugira ngo icyo kintu cyo kugoreka amateka no kuyavuga uko atari tugikosore mu mbuga nkoranyambaga nk'uko biri kugaragara cyane muri iyi minsi. Icyo mbasaba rero, ubu bagiye kujya hirya no hino mu tugari mu gihugu cyacu, ndifuza ko imihigo bagiriye aha ngaha, imihigo myiza, aho biyemeje ko bagiye gufasha abaturage koko gukemura ibibazo, by'umwihariko ibibazo bijyanye n'ikoranabuhanga, ibibazo bijyanye na byikorere. Ni ukuvuga ngo bazirinde imico mibi iyo ari yo yose, harimo ruswa, harimo gukereza serivisi umuturage yakagombye kubabona. Kandi mu mihigo bagize babyiyemeje ko ubwabo koko inyigisho bakwiye hano bagiye kuzisangiza bagenzi babo batagize amahirwe yo kugera hano, ndetse n'abo bazakorana hirya no hino mu tugari. Uru rugamba kandi twese dufatanyije twarutsinda.